Ой, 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 ой. Eko sha, uvuye kwiga muri mwe umuhanga ninde? Umuhanga ninde ngo ambwire uwo yabaye mugurire bombo, mumbwire uwabaye uwa mbere. Oi, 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 oi. Yewe ni njyewe, ni njyewe. Ngaho sha, wowe wabaye wa kangahe? Nabaye wa mbere, njyewe nabaye wa 11. Njyewe nabaye wa 30. Wowe wa 30? Oi, oi, oi. Baguhe bombo 3, hanyuma wowe wa mbere wowe baguha imwe, uwa mbere gute? Nyirabarazana, turagukunda. Munsi turagira myembe tu, bashaka amabuye tuyimanure. Ikibwa kiri hariya muragikira, gihora cyicaye hariya, ntabwo kijya kihava. Oi, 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 oi. Buriya abana bazi ko ntabareba, reka mbe nkurire abana bibaza icyabazanye hano. Cyo kiraje, mwirukanke, mwirukanke. Ngiye guca kwa Havuga inoti, ngiye kumukura iryinyo. Turiya dusitire nabonye ntabwo nagena nta na kamwe nkuyemo. Sha, njyewe ndigendeye. Iby'ubuntu burya bica amazuru. Izo ngeso zanyu mwadukanye mbi, muzaba mureba ibizavamo nyuma. Inkurikizi zanyu umva ntizizambarweho. Nta kintu ntababuriye. Sabayi. Sha, reka mbe ngutegereje, mbe mpamye hano ndebe izo sitire zawe uvuga ngo urazizana. Uzizana se uzikuye hehe, ko buriya bihari ibisaza biba bibeshya beshya? Reka ndibuze kuba ndeba uko zimeze, cyangwa ni bwa buntu bwa fake fake. Aha ngaho genda, ndaba ndeba, ndakurindiriye. Uraho bose? Oh, ntumva sha, umaze gukura sha. Ese ubundi wiga he sha? Eh? Ko mba mbona munyura hano, wiga he wowe? Muze, niga hariya hirya muri kaminuza. Urongeye sha, urongeye urantutse koko. Oi, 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 oi. Mwana, nzi ngo noneho hari uko byagenze, urongeye urantutse. Umva sha, jya unyita bosi cyangwa unyite Havuga inoti, nibyo nkunda bundi. Ibyo bya muzehe simbikunda na gato. Urumva sha, harya ubushize hari akantu wabonye? Urifuza iki sha, mwana mutoya? Urifuza iki? Muze, nako bose, hari utwenda nabonyemo hariya twiza tugezweho twankuye. Oh, genda sha, genda udufate, dufate urebe n'udukweto, urebe bigukwira sha byose. Ntacyo nakwima umwana mwiza nkawe. Bose, umukobwa urimo hariya ameze nabi, yanyica, ambuza gufata utuntu twose, yamerera nabi pe. Mba sha Claudina, ngwino hano sha, ngwino hano nkubwire. Ndakwitabye bose. Umva sha Claudina, uyu mwana muhe buri kimwe, utwo twenda akunda utumuhe, turamubera sha, nanjye ndatuzi naturanguye ntureba. Ariko se bose, ko hari umukiriya wari wabuze ngo iriya myenda ari buze kuza kuyitora yose, none ubwo naza ndabigenza gute? Oya sha, muhe peya imwe, ntabwo iba uduhombye. Ariko ubona abana sha batagomba kwambara neza. Ariko sha Havuga, abana sha baba bakwiye hehe? Abana batoya sha bo bavana he? Ariko ubundi ibintu ndeba nabo babibongera. Uriya mwana uri kumwe na Ntuza, harya kiriya cyitwa nguki? Kiriya gisazi bacyita nguki? Ni Nyirabarazana sha, Nyirabarazana ntumuzi muri kano gasantere. Reba hariya uriya mukobwa bari kumwe nande? Sha, bankwambuye da, uriya nibwo mubonye bwa mbere, ariko aba bana bari guturuka he bameze gutara? Oya sha, havuga intore, nanjye uriya ntacika mbankwambuye. Aba bantu ugomba kwihahira ntabwo byakunda.